Hello, guhaye ikaze nanone wowe ukurikira video zose za Gisenyi Komisiyoneri. Uyu munsi turi mu kagari ka Byahi, ni hino gato y'aho bakunze kwita kwa Kanyangore. Urabona ko turi muri kaburimbo, tubazaniye iki kibanza tugiye kubereka ubuso bwacyo, kirimo inzu kandi igikomeye. Ni inzu ya annexe ifite ibyumba bitatu ndetse na salo, kandi aha hantu tubazaniye ni ku mafaranga makeya cyane. Ikibanza tubazaniye kiri ku giciro gito tugereranyije n'aho ibintu bigeze iyi saha. Ushobora kuza kwiturira kuri kaburimbo ahantu heza, ukajya uva mu nzu mwa kariya kanyubako uri kubonamo cyangwa ukakavugurura, ukandagira ku muhanda w'umukara ukajya mu mujyi cyangwa ahandi wari usanzwe ukorera. Rero ngiye kubereka mesures zose z'aha hantu. Hano hantu ntabwo ari hose tugurisha. Ngiye kunyura ahantu, aho ndi bunyure muramenya ko ariyo nzira ikomeza kugera kuri iriya nzu, kandi na kariya gatuwarete karimo. Gusa guhera hano mpagaze kuzamuka kugera kuri kiriya giti ugahita utambika, niho ubwo buso bugarukira. Hano si iwacu, aho tuje kugurisha ni aha mureba muri video. Noneho ngiye kunyura ahantu umuhati uri n'aho urangiriye. Ubwo ubuso bwacu buraba ari ubu bwa parikingi y'imodoka hagati y'eshatu n'ebyiri, ugatambikira kuri kiriya giti. Karibu. Yes, murabona ko ubuso bwo kubaka ni ubu, utambika kugera kuri icyo giti, hafi n'icyo giti. Murabona ko hano ushobora kuhashyira inyubako y'ibyumba bine na salo, kandi ukaba ufite parikingi yose ya yindi yo kuri kaburimbo, bigakunda cyane, ukaba ufite n'ibikoni ndetse n'inzu y'umukozi hanze kuri miliyoni 28 gusa zitaganirwaho. Uraza tuguhereze aha hantu. Nababwiye ko ari hafi no kwa Kanyankore, ahantu heza cyane, nta muntu utahazi kwa Kanyankore. Ni ku rusengero ruhari hano ku muhanda uzamutse haruguru gato ya sitasiyo ya polisi yo mu Byahi. Duhamagare kuri 078 300 8755. Ibihe byiza, turabakunda cyane.